mugatangira kuza kugataka muri social media ntituri mu byumvikaneho murajye mufashe yantare Faizo mufashe Ediga mufashe famille mufashe ibiki byo abo bantu bose ndashaka kumenya ngo abantu bo muri famille yanjye murabashaka iki n'uwo mugore ufite uwo mwana murashaka umurya bunguri umugore w'abandi murashaka kumumira mushaka kumira uwo mugore hano hari umuntu wanditse ngo ngeze kwa Natasha Kabira numva arengana ngo nagera hano ngasanga ngo nukuri kw'Imana ngo gigi ngo akimara kumenya inda yanjye ko ntwite inda yahise narebaga amarira ari kurira njye numvaga ntewe ubwoba n'abantu kandi indirimo ntiyigeze ivamo ahubwo yagize umutwe wo kubwira abantu bose ko atwite abantu bose yabwiye ko atwite yiga umutwe wo kubabwira ko inda yavuyemo yo kubita n'abarozi bamwisurira ntago ari ibintu byiza aha uwase avuze ukuri uwase terapiya abana abangaba bakajyamo ngo hoya ngo Jessica kumbi ndiri munda ese ninde ugutwara cyakoze mureke ngira icyo mvuga mumumbwirire ngo ari talented ku kantu ko kurizwa n'uburyari ararira we ariko iya mpano amana barayigura wayimana mbona amafaranga we ese ko mwavuze umuryango wanje mukicara mukanyota none mwazanyemo naba ibaze kuna abana arabagome bazanyemo abana banje bazanyemo umwana mubyara wanje ngo yaramutaye bazanye mumvire muri famille muve ku mugore wa mubyara wanje ndabibujije batatana bazi ibyo bataniye kandi nibashaka bazongera bihuze ahantu hari umwana ntihajya habura ko ise na nyina bahura period wetse nsubize toni gatoya wetse nsubize toni mumbare manye nsubize toni akantu gato toni nago nkuzi nawe ntago nzi ibyo kuvuga ngo Natasha ntuzi icyo twapfuye ntuzi aho byagenze uri kubyumva neza menya makuru neza numara kuyamenya ibyo kujudginga mu gihe utarabimenya umfashe ucece kubigumane mu mutima ubijudgingire mu mutima wawe oya muri commentaire hari imiryarya nyinshi n'abantu mwereka mbabwire mujye mumenya ahantu muhagarara pe mujye mumenya ahantu muhagarara Natasha arifashe aranutse ngo ni umuntu wamuntumyeho ngo antuke ngo ni ntuza uriya mugore ngo ni Butera Kiza Butera yampamagaye arambwira ngo wamututse ngo watutse undi muntu ngo none nimbabarire ngo ninjye mfite umunwa munini ngo nze ngutuke ati none Gigi rwose abaragiye abwiye Jessica ati Jessica ati Gigi yaragututse avuga ibi nibi bagiye kuri pano babigiyemo nyine bajya kuntuka birarangira Jessica barabwira ati nta kintu mpfana na Gigi ntaki ariko nubundi ntago nakiyunga na Congress amusaba ngo yiyunge na Congress araje adushyize hamwe thank you adushyize hamwe amaze kudushyira hamwe arangije ahita asubira imenya gusaba imbabazi Congress ahise agaruka nyigiraho inshuti Gigi nukuri mbabarira ibintu byose nakoze nibiki aragiye aba inshuti na Congress atambwira ati nutibagirwa Jessica mu buzima bwawe ngewe nawe ntago tuzongera kuvugana ese we ubu ngewe uzajya uzumbwira umuntu ngomba kuvugisha none agomba kuvugisha jura amafuti yawe ngewe reka nkubaze Gigi nigeze nkubuzura mugore muri muvugana si wambwiraga buri munsi ngo muvugana na Natasha nigeze nkubwira ngo Natasha ni mubi ngo ni mureke wowe undusha ubwenge bwo kumenya beza nababi ese ubundi reka nkubaze uriya mugore wowe niba umuntu akuntumye ngo genda utuke Gigi ukaza ukanuka wowe na ubutwawe ni watermelon ntabwo ukoresha senses zawe uraje uranutse ubonye ncecetse nkwihoreye uragihamagaye Jessica muri famille no kujya kubeshera famille yanjye ngo abagore babene wacu ngo nibo bari kunyasakazi Congress uragarutse unyigize yishuka warangiza ngo uri umwana mwiza ngo uri kwirizwa ubusa wiruga amabanga yose y'urugo rwawe yamena nuko nta bintu byacu uzi gufite nimba ko kiyondi kirimo mugira inama reka kujya mu ma stress kuko yaza kuvamo bitewe na oya rwose irimo rwose nubwo bwose yatwihamagajwe ngo ndi mu bitaro ngo bambaze ngo ubu bambaze ngo basanze ngiri muri tibe ni bari ibiki ngo yari ruhande ngo none ngo bambaze ngo ubu ndi mu bitaro ngo ibiki nyuma y'umunsi umwe umuntu wari mu bitaro bahita bamwambika impeta ariko we buri ubuzi kubwira ibintu by'ibizangwera bitagira ubwenge Kosto usibye bikabyo n'ubujajwe ubundi umuntu inda hano harimo abantu b'ababyeyi benshi ndamubwiye se uri kuzubesha ngo Gigi afite inda wowe twakubwira ngo ufite inda ukasama wowe ntufite inda ninde wari ugihari hariya wowe uraye jewe mbyaye abana batatu arangije aramuha waretse kubivuga ngo waretse ni kandi Gigi atubwiye ngo urayifite uswa ashaka gukomperinga abanyarwanda niko Gigi uswa ashaka gukomperinga abanyarwanda ko inda ye ntayirimo
kandi birangiye n'undi ariko nibyo abigenza yakoze ngo nta ndirimo ngo ibiki nabimubwiye si mwabyumvise ko kandi tugiye kwandika ino tariki nayo ibyara azavuga ngo Imana ishimwe ngo impaye umwana ndakubwiye baratwite ntayavuyemo kandi nta muntu utwika inzu ngo ahishe umwotsi iyi tariki muyandike keretse nabyara umwana akamuhisha ariko indirimo ntayavuyemo gukomeza byiyaturiraho ngo inda yavuyemo ariko uzi ko tutazi ubwenge uragiye ubeshye mugeni ngo inda yavuyemo umuhaye ibifeke video bya kera uragiye ubeshye kongresi n'abandi bose ngo batakoroga inda zikavamo natwe uragarutse hano twisabaruzi ese we wabibwiye abantu barenga 20 kutwite urahindukiye bose ubabwiye ko inda yavuyemo kugira ngo ukavaringe mbere kuki utabanje gukavaringa ngo ubumbe uwo munwa wawe ureke kuvuga ibintu byose by'urugo rwawe abantu muzajya muzana ibintu by'ingo zanyu nababwiye ngo umuntu uzashaka mwigeze mwumva tuvuga iby'ingo zacu ahubwo nimwe mu bituvugira mu kiribanga abizi neza ko nta ryanjye abitse uzajya ubanza unyishure umbaza account yanjye ushyireho amafaranga nkubikire kuko ibanga riravuna ibanga rituma umuntu adasinzira ntago waribwira besto ntiwaribwira umugabo wawe murarana rero umuntu uzambitse ibanga ryananiye kubika azabanza yishure no gutwita babizana hano ibaze ko ni kwaje none ngo no gutwita babizana hano aha none se teta niba yaramubwiye ko atwite akabibwira isimbi akabibwira be akabibwira mugeni akabibwira kongresi yarangiza agasubira inyuma ngo nukuri ngo giga kimara kumenya ko inda yanjye irimo ngo inda nayibuze ariko wa mugore we inda wayibuze ko nabyaye ariko gigi ngiye nabajije abantu bari hariya niko natukiwe ahangaha umva gigi nabajije niko natukiwe ahangaha uyu mugore ari uri kunshinja twe turi inshuti arifasha ajya mu muryango wanjye arinda ajya no kumanuka njyewe ubu ndacyari gukibazo cyane itariki afite inda y'amezi ane wanjye w'umukanisha uramubaza iki ko umugore kabivugiremo afite inda nkuru yarenze igihembwe cya mbere mu byandike inda nayibyara muzamenye yuko iyi nda yatubeshyeye ngo yavuyemo tuzagusubiza ku mihanda uri kutubeshya ngo inda yavuyemo kandi irimo kubera ko wabitubwiye ngo kugira tutazabivuga n'ubundi wisamye wasandaye ariko ubundi iyo nda barimo baravuga ntwite ubundi barayinteye hari uwo nabibwiye hari ifoto yanjye yabimenyeye ngo niba ari kuri bofure ngo niba ari bofure wawe ngo niba ari inde sinzi ibyo ari kuvuga yarumvaga nanjye nimereye nasi byari ngo bafore uwo bofure wanjye niwe yayinese ko ntaba mu Rwanda harika abantu nibimara we ngo ndabizi neza ko giga twitajya kubibwira kongresi ngo kugira ngo bagende bajye kuvuga ngo giga ratwite ngo kandi mwana wanje uri yafashwaga ngo n'umuryango ngo nyosho uri hano burya mwana wanje ndi hano sheri none se ngo nawe barabikubwiye barabimbwiye pe kandi yavugiye hariya ko ari gigi yabwiye wenyine ko atwite mu byibu njye nari nzi ko mbitse amabanga menshi nari nzi ko ndi umuntu uzi kubika ibanga reka manza nakira icyamamare ndakwibujije kari gaseka nkake mwambariza uriya mudamu uri kundarapira umwana uri kundarapira umugabo akandarapira ababyara banjye ngo n'abagabo banjye akadarapa akavuga ngo umugore ngo wamubyara wanjye ngo niwe wavuze ngo umugabo we ngo naramumujyanye akabivuga byose akazana n'uwo mugore wamubyara wanjye k'abantu bazi kubeshya ko arinjira mu muryango wanjye n'uwo mugore aranamuzi ahubwo arashaka kwica uwo mugore nadacunga neza munyumvire abana banjye baradarapye baragiye bakura amafoto muri Facebook nta nubwo ari naya none ha mwana wanjye urumva none ututuntu bamenye mu minsi 6 ngo nitwo bashaka kumbagisha ngo ninsabe imbabazi nta nubwo bishoboka nje nago nasaba imbabazi waramaze kwicara ukavuga ngo ngiye naryaga mamininwa ngo n'umugabo wanjye nta nubwo ibaze ko yapostinze na Yantare Faizo wundi urinda The Ben baramupostinga baravuga ngo n'umugabo wanjye nawe umva abantu bose babonye mu mafoto yanjye ngo n'abagabo banjye ubu narumiwe none ngo ngiye ibintu menye iminsi 6 ibindi bamaze amezi 6 banuka ngo ngende kwibisabira imbabazi aha data ngiye ntago njya ndye imboga umusinga akazi imihanda iradusajije waraye
none ko yivugiye ko mama wa Meddy ari we umuroga inda zikavamo yanamwimuka ese reka mbabaze ko shimye TikTok iduha ibiceri bamwe na bamwe baha ibiceri ari uko bamamaje nk'ubu iramutse ihembyeho gato ni mwana wanjye we barakuroze bakuroga abagabo baguteza abagabo b'udukoroboyi reka mbabwire ibi bintu sinzi ukuntu bizarangira Tony wagize ubwoba amezi atandatu mwana wanjye ukuntu abantu bagira depression umuntu amara amezi atandatu ari kugutuka wowe watanga ngo agafoto ke kamaze iminsi itandatu akumva ko ari ikintu kiri big ariko abantu barikunda we ego ariko nyumvira shakaza kwigira umuntu wadanje ari nawe wabitanze erega niwe wabikuye muri telefone yarabitanga umuntu arakwatatsa aragututse gusa nta kintu mupfuye yarangiza wewe aga screenshot kagenda kaza kiriza akereka abanyarwanda kababanye umuntu ujya guhangana na KFC ahubwo mwitonde KFC murayizi Sony screenshot irasohotse uvugije indura rero wayisohoye wowe wicara ugatuka abantu company yitwa KFC ko yasohoye KFC isi yose ikayota Soni wonye ukuntu yagiye kwankotanya kigira umuntu wa danje maze bose muri comment Gigi murozi ijyasi ko murozi nta soni uriya niwe murozi ahubwo utazi uwabwira n'uwaceceka umuntu w'umurozi w'akanwa ke ugenda avuga ubusa kanwa kabi kandi nyirakibi kibi yatanze umurozi gupfa ugenda uvuga ubusa by'urugo rwawe umugabo wanjye disi umugabo wanjye dati ubu turi mu bushomeri moto byagenze mu Gigi nuko ntabivuga ubusa byose tuzabivuge tubizane hano n'amaudio n'ibiki byose Gigi mani turabiyamye yarangiza ngo umugabo ngo muramu wanjye nawe agiye kumubwira ko nwite muramu wanjye niwe wanteye indase ariko abantu babifite ikihe kibazo mwarangiza ngo Gigi ngo nzaje nceceka njyewe ndakwibujije Natasha ibintu byose wambwiye byose ndabifite ntabwo gitwe cyanjye ari watermelon mwana ndabifite byose kumubikiye ibanga pe umuntu wese reka mbabwire teta umuntu wese uraza kuma ama screenshot ngo ashagagiye hari akangira umurozi byose nzariva mbabwire mubanze muzane n'ibimenyetso byerekana ko ngewe nkundana nabasaza banje nababyara banje kandi turabagore n'abagabo ni mutabizana kandi ari we wabivuze ntimugire ikindi kintu mumbwiye ahubwo ikibazo gihari yabwiwe n'iki kabo bana ari babyara bawe ndetse yabibwiwe n'iki nibyo nshaka kumenya simuzi ntarambona avuga ko ari mubyara we nawe avuga yuko avuga ko ari umugabo w'abandi yatwaye avuga ko ari umuhabara we kubera ko umugabo wa Jessica w'umuhinde afite agapipi gato agapipi ngo nibyo nge nivuge niyo n'abandi ikigori cy'icyaha cyo gufanya byamutekereza ko navuga urugo rwanjye sinavuga urugo rwanjye umugabo wanjye ndamukunda Karimu wanjye ndamukunda ijana ku ijana kandi avuga ukuntu umugabo wo ngo mu buriri byanga ngo mu buriri ngo ubu ngubu umugabo wanjye ntibijya bikunda ngo baratoroze gapipi niko yakubwiye yabibwiye Isimbi hano bivuze utumva yabibwiye Isimbi ngo mu buriri umugabo burango ntibikunda hoya abantu mwese yabwiye amakuru ibaze ko kuva nashaka mureke mbaseze kuva nashaka buri wese ufite nimero zanjye amereza amakuru yafite nanjye muhereza yafite ariko nta n'umuntu urifatira selfie ku mugabo wanjye Karimu bamuzi here nta n'umuntu kuva imyaka 19 amaze mu rugo niba ubwase ubwo niba nta n'ifoto ubwo agapipi bakamenye bati none se bigeze uganira na Natasha bigeze aho mwereza kuva navuka nta mugore njya nganira nawe nta n'uwo nshobora kuganira nawe kandi umugabo wanjye tubaranye imyaka 19 uri kumva muri iyo myaka 19 nta n'umuvandi iyo naje niya nari hano mu rugo nta n'umuvandimwe wanjye natumira ngo aze kunsura noneho mbabwire ukuntu n'umubaye nta n'umuvandimwe wanjye waza turabona yarabivuze ngo niko bateye siko yavuze se wigeze wumva se avuga ko tuvugana avuga ko avugana na Gigi ngiye mvugana nawe ibiki mani ngiye ibintu byose twavuganye nta bangari birimo byose nanabidarapa ngiye nago nkunda umuntu nkora mu bwonko umuntu yandakaje umutima gwanjye gurabirinduka urabirinduka narakaye gwawe guturishe ariko ko kantu bari kuvuga nanjye nkumviye hano kwa Gigi ahubwo murakagira inkuru n'umunwa wo kuyibara ngo byagenze biti ngo mu buriri ntibikunda ngo ahubwo ndakubwiye ngo aya makuru atugereho
kuko nta makuru nta cyabaye. muduha amakuru ngo iby'iwanjye ngo bimeze bite. Imyaka 19 amanye n'umugabo wanjye, ndakubwiye ngo n'umuvandimwe wanjye najya nsura iyo umugabo wanjye turi kumwe period. Nta n'umwifotorezaho keretse twahuriye nko muri restaurant ahantu tukifotozanya, narangiza nkamubwira caha nanjye nshaka atari wanjye, kubera ko ari ibogara ari mwiza, simba nshaka ko n'umuntu amwegera ngo atamwanduza. N'umutangiye gutangiza akantu k'agapipi se bakabonye gate rero asohotse gute babivugiye hehe? Nyibutsa Jessica umugabo wawe ni umuhinde? ni umwarabu sheri. Ntabwo bari kubi ntabwo akuzikaye none se ubwo rero banza yararyamanye n'abarabu cyane ku buryo avuga ko bafite udupipi dutoya. mumubaze abo bahuye nabo ukuntu byari bimeze. ariko TikTok barasara baranarwaye cyane. Niyo mpamvu nashatse nanjye umugabo w'umunyamahanga. Nta mugabo wanjye nzabereka mwanzerereza imwe, nta mwana wanjye nzabereka maze kubona ko muri aba muzanarebe no muri Facebook yanjye, muzagende murunguruke bazagende barunguruke no muri Facebook yanjye. Abavandimwe banjye bamwifotorejeho muri 2009 nibo baheruka kumwifotorezaho. ntago bakimwifotoreza, bamukura hese. Hani isoni umuntu arazana umunwa hano yarangiza akaza kwiriza akigira victime ngo umwana wanjye. Umwana wawe wowe yavuye murangije uramufotora umwoherereza isi, urangije ubwira abantu ngo inda yavuyemo abandi ngo uratwite, uragenda harya ngo uzahagarara mu bantu. Wowe urabona ufite ubwenge bwo guhagarara mu bantu ngo uri guhagarara mu bwenge bw'abantu. Harangiza ngo gigi ngwinda umugabo wanjye ari TikTok, uri TikTok bijyaye abana n'uwanjye nashyizeho ntago ari umuntu. Abana banjye ni bakuru, abana banjye bafite ubwenge. Natwe mutwereka banyu nimugira amahirwe ukagira abana nk'abo mfite uzabugira Imana. Naho kwirirwa umvugira abana nta mwana wanjye urabona, nta n'uzanabona. No sense. Sano muvuga abana, muvuga ibiki, muvuga abagabo ngo dukutinga abana. Ushobora kumva uburyo unyanga tubyivangemo. Ushobora kumva umuntu wandarapiye abana akanukira abana ari kumbwira ngo uranyanga. Ubwo ari umva. Ntabwo ngewe nshobora kumwumva, nababwiye yuko umwanzi w'inshuti yanjye ari umwanzi wanjye period. Jessica, umuntu uzakwanga nzamwanga, nzakamumenera. Ibyo nibyo mvuze. Nimushake mube mufitanye ibihe bibazo, ngewe nanjye nzabyivangamo, kuko ndabona ibintu nanjye ntazi byari byo. Ntago ngewe nabe inshuti y'umwanzi wawe.